Ndiyo ngezeyo nibwo nahuye n'umuntu ushinzwe umutekano wari afandi ariko yambaye civil. Ati: "Bite?" Mbona arahigimye. Ati: "Aba nibo wabuze?" Ati: "Guma aho ngaho gato, ndaje mbakurebere." Mu gihe agiye nibwo nabonye umugiraneza, nanamushimira, sinkimwibuka, sinzanapfa munongeye kumubona. Ahita ambwira ati: "Igendere, niko bimeze, buri nimugoroba batwara abantu bakeka ko ari interahamwe, ariko iwanyu baketse yuko mama wawe, kubera gukora muri Médecins Sans Frontières, abafasha, yavuganye n'igifaransa nabo, kuko benshi b'inkotanyi ntabwo bari bazi igifaransa, ngo avugana n'abazungu ababwira yuko hari ubwicanyi buhari." Kuva ubwo iwacu bagenda gutyo, amezi angahe arashira, tumenya yuko babishe abari aho bose. Aba bajya ari bangahe? Ubwo bari batatu. Ni ukuvuga ngo inkotanyi zatwiciye abantu batatu: papa, mama na mushiki wanjye. Ubwo nawe wa mwana wishwe na katyusha, babaye bane. Tugerageza rero kubana na uriya murumuna wanjye ntashoboye kumurera.